Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'uhoraho, uhoraho abagirire neza mu nzira zanyu zose kandi abarinde umubi ndetse n'igisebo mwaterwa n'umwana w'umubi mu migambi ye, mu bugome bwe. Uhoraho abagirire neza abarinde imitego y'umubi, dore ko igihe kirimbanyije cyo kugira ngo ashyire mu bikorwa ububi bwe. Mumuhozeho ubugingo, roho zanyu, imitima yanyu ndetse n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi. Uhoraho abababarire, mu by'ukuri ntabwo muzi ibyo murimo. Mwakabaye mubizi, ntabwo mwagatinyutse kugendera mu nzira nk'izo murimo. Iki kiganiro kiratunguranye, ariko ndabona ko bizajya biba na ngombwa yuko nzajya nkora ibiganiro n'izi saha, kuko n'ubundi burya uhari aba ahari, ariko nubwo amasaha adahuye, izi ni isaha nziza z'ibiganiro. Ndavuga mu kubona umwanya kwanjye, cyane cyane ko isi itankinyemerera kuboneka nk'uko najyaga mboneka. Icyo mvuga muracyumva. Uyu munsi turi ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9. Mu mwanya mutoya saa sita turaba twinjiye ku itariki 21 z'ukwa 9, umwaka wa 2021. Nk'uko twabyize, hari imboneko z'ukwezi dushobora gukoreraho za rituweli kimwe n'ibindi bintu byiza kandi byinshi. Ikintu cya mbere dushobora gukora, cyane cyane ku mboneko z'ukwezi kuzuye, ari byo bita mu gifaransa la pleine lune. La pleine lune ni imboneko y'ukwezi nziza cyane, iba ifite energy positive ziri mu rwego rwo hejuru. Ntabwo imeze nk'icyo bita la lune noire cyangwa nouvelle lune, kuko nouvelle lune yo biba ari ibindi, haba hari ukwezi ariko kutagaragara. Rero mu by'ukuri iyi pleine lune imeze ite? Iyi pleine lune ubundi muri astrologie yitwa pleine lune en poisson. Iraza kuboneka uyu munsi nyine mu ijoro, cyane cyane ryo ku wa kabiri, ni ukuvuga tariki 21, ni mu kanya, ariko iraza kuboneka isaa 7:56. Rero uyu munsi ku itariki 20, kuko ngubu turacyari ku itariki 20, ubu turi saa 5:03, mu kanya isaa 7:56 ya pleine lune irabitangiye. Rero nagira ngo mbabwire ngo ikintu cya mbere mugomba gukora, nk'uko muzi amazi y'umugisha agira imbaraga, amazi turaza hanze kuva iyi mboneko y'ukwezi kugera mu gitondo izuba ritararasa,
ni imboneko y'ukwezi nziza cyane, ni imboneko y'ukwezi nziza cyane. Aya mazi rero akora nk'amazi y'umugisha, ariko ku kintu cyitwa kurogwa mu bintu uriye, mu byo unyweye, mu byo uhuherewe, ibyo bagutongereye, ibyo bakoherereje mu buryo bw'imyuka, bya bindi bigufata mu mugongo, mu mutwe, kumva ikintu kirakwahuranyije, kwa kundi umva hari ikintu kikubaye utazi icyo ari cyo, ukumva ntubaye neza, ugahita uyanywa, ibindi byiza cyane. Ubu mfite amazi ya Plenerine iheruka, imwe kuri 24. Ubu ni ukuvuga ngo rero aya mazi igihe cyose ufite n'abantu, baba umugore, baba umugabo, baba abana, uba ukwiye kuyagira, kugira ngo nk'umwana ukunda kuryama akarota agenda, akarota ashiguka, ujye uyamuha ayanywe, uyamutere. Niwumva mu nzu hari umwuka mubi, uyatere uyaminjagire mu mpande hose. Iyi Plenerine rero en poisson irimo ibintu byinshi cyane, ariko ikintu ikubwiriza ni ikintu cyo gukora ka pause, ugatekereza, ukita ku marangamutima yawe ari kukuyobora, uburyo ari kukuyobora. Muri iri joro ryo kuwa 20 z'ukwezi kwa 9 kwa Nzeri rishyira tariki 21 y'ukwezi kwa 9, nyine ukwezi kwa Nzeri 21, niba ushaka kugira ngo uze kureba iyi Plenerine yuzuye, uze kuyireba isaa 7:56. Ahangaha rero nibwo ukwezi kuza kuba kuri hafi y'isi bishoboka muri uyu mwaka. Icyo ni kimwe, nibwo kuza kuba kugaragara neza cyane. Ikindi, iyi Plenerine yitwa Plenerine de récolte, Plenerine y'imisaruro, kuko ihura n'icyitwa equinox d'automne. Iyi phase lunaire rero yerekana igihe cyo gusarura imbuto z'ibyo twaruhiye, ndetse no kugira ngo niba ari ngombwa kubika izindi mbuto tuzabiba umwaka utaha tuzibike. Plenerine zose ziba zirimo ikintu bita ziba zirisharije en emotion, donc ziba zirimo amarangamutima menshi cyane. Ahangaha biraza gutuma abantu bamwe bari bugire ibitotsi bike cyane muri iri joro, kubera imbaraga nyinshi cyane ziza kuba zihari. Rero ku bantu bumva babuze ibitotsi ntibaze kugira ikibazo, baze gufata ikirahure cy'amazi bakinywe, biraza gutuma bamera neza cyane kandi baze gusinzira. Ariko ku bantu bakora amaji, mufate icupa ry'ikirahure. Aha niyo ryaba rifite umufuniko utari uw'ikirahure nta kibazo, ariko rifite umufuniko w'ikirahure byaba ari byiza kurushaho. Cyangwa se niba mufite n'ikindi kintu kinini cyane gishobora kujyamo amazi menshi cy'ikirahure, mukareba ikintu mupfundikiza ku buryo ariko kitari ikibaho cyangwa iki, ariko ku buryo mu mbavu z'icyo kintu, kuko ari ikirahure, imirasire y'ukwezi iza kujyamo, biraba ari byiza cyane. Aya mazi muyabike bavandimwe. Ababa kuri uru rubuga abenshi bamaze kumenya akamaro k'aya mazi. Nuko umuntu abivuga, abantu wenda bamwe ntibabyumve, abo ngabo n'abatagenewe kubyumva cyangwa igihe cyabo ntikiragera. Ariko iyi Plenerine mugire gute, muyiteho, mubike ayo mazi menshi ashoboka. Ikindi, iyo umaze kuyahashyira ukora uko ushoboye, saa 11:30 izuba ritararasa, ukaza ukayahavana, ukagenda ukayabika ahantu adashobora guhura n'imirasire y'izuba. Nk'ubu njyewe nari narayashyize mu gikapu cy'umukara, bya bikapu by'umukara byaguraga 30,000, kiba ari umukara tsiriri, kuko nibwo akonseriva imbaraga zayo zose. Igihe cyose ahuye n'imirasire y'izuba uba yaciye intege. Njye rero sinigeze sinjya nyavanamo, burya njyewe ngira gahunda yo nkoze ikintu nyikora we cyose, ni ukuvuga ngo
aya mazi uyavane hanze isaa 11:30, 25, 35, 40, ariko imirasire mbega uyavane hanze bikiri mu kabwibwi ka mu gitondo, ariko ntihaze kubona ku buryo wareba umuntu hariya ukamumenya ngo ube aribwo yavanayo. Oya, cya gihe ushobora kureba hariya ukabona ko hahinyuze umuntu ariko ntumumenye kubera ko hatabona neza, ni icyo gihe ugomba kuyakurayo, cyangwa se na mbere yaho saa 10:30 ubishatse, cyangwa saa 11. Iyi plenerine rero iraza kugira signe astrologique ikoraho, arizo bita les signes mutables, arizo Gémeaux, Vierge, Sagittaire hamwe na Poisson. Izo ni signe Gémeaux, Vierge, Sagittaire na Poisson, ni nazo zitwa signe mutable. Ku bijyanye n'icyo ushobora gukora, iyi plenerine yo muri iki gihe nikubwira ngo hagarara, tuza, icara, utekereze ibyo umaze gukora, witegereze umusaruro urimo, hanyuma ufate izindi ngamba nshyashya ariko utuje. Ku bashaka gukora za rituweli, rituweli ya mbere mwakora, shaka aya mazi ya plenerine, kuko rituweli zindi zose wakora izo gusharija ubugingo bwawe, izo gusharija roho yawe, izo gusharija umutima wawe mu mbaraga z'umwuka. Ushobora kujya hanze muri icyo gihe ukaza kureba mu isanzure, ugashimira Uwiteka kubw'ibyiza bye yaremye, ukazamura ubugingo bwawe, ugasa nk'uzamuka ugana harya ku kwezi werekeza iwacu mu ijuru. Icyo ni ikintu abantu batajya bamenya, yuko gisharije umubiri w'umuntu mu mbaraga zikomeye cyane ku buryo n'umurozi akoherezaho ibintu ntibigufate. Iteka iyo turebye hariya hejuru iwacu aho duturuka, tukibuka abo turi bo, tukumva urukundo rutubanye rwinshi cyane, tukumva turanezerewe, tukumva tugiyeyo, negativite wari ufite zose ziratakara. Icyo gihe uzengurukwa n'urumuri rukomeye cyane kandi rwinshi, rutuma ubasha kurwana n'imbaraga z'umwijima utererezwa n'abana b'umubi, cyangwa se n'abana b'uhoraho batayamenya abo bari bo, bakisananisha n'ikibi. Rero iki kiganiro nari ngikoreye kugira ngo mbabwire ngo mu kanya mufate amacupa yanyu y'ibirahure, hanyuma mushyiremo amazi. Aya mazi niyo yaba bibaye byiza yaba ari amazi ya robine bisanzwe, ufite yayandi y'umugezi byaba ari byiza kurushaho, ufite ay'isoko byaba ari byiza kurushaho nanone, ariko niba ntayo koresha ayo ufite, ibyo nta kibazo. Apfa kurara hanze, izo mbaraga zirajyamo. Apfa kurara hanze, izo mbaraga zirajyamo. Ngayo nguko rero, wenda iby'amarituweli umuntu ashobora gukora bindi, ushatse wakora ya rituweli nababwiye y'akagozi k'umweru, ariko burya biba byiza kuyikora kwa gatandatu, ahubwo uyu munsi nanone kwa kabiri burya ni umunsi wa rituweli z'ibintu by'imbaraga n'urukundo. Ikindi nanone ushobora gukora rituweli yo guhamagara imbaraga z'ijuru isaa 7. Ushobora kwicara hanze ukareba uko kwezi ukuntu kuza kuba ari kwiza, ugahamagara gutabarwa n'Uwiteka, ukabona kwa kwezi kukwinjiyemo, ukabona wowe uhindutse urumuri rumeze nka kwa kwezi uhumirije, ukabibona, ukajya urebayo, ukongera ugasa nk'ukurura, ugakurura kwa kwezi ukabona kukugiyemo, ukongera ukabona urazamutse ugiye muri kwa kwezi, ubundi ukabona nako kuramanutse kukugiyemo, ukumva ugize ikintu cyitwa frisson, donc ukumva usheshe urumeza. Byakubaho nibura inshuro 7
usesura umeze gutya wumva ubaye neza ukuntu bigucengeyemo, wumva utangiye kumva utuntu hirya no hino, utangiye kwikanga ubusabusa, ubwo imbaraga z'ijuru ziba zigukikije. Cya gihe uri hanze ukumva urimo urikanga ubusabusa, ukumva urimo urumva ibintu aho ngaho ariko ukumva ntibiguteye ubwoba, ukumva hari ibintu utangiye kumva utajyaga wumva, ubwo uba umaze kuba sharije, burya noneho unahagumye mu myabyo hari ibyo wabona. Ariko ibyo wenda bamwe ntimurahagera, tuzabibona mu gihe tuzatangira rituweli za nijoro. Icyo gihe nzaba nkora n'amavideo ku buryo nzajya nzikora, hanyuma uko nyikoze nkayikora nk'uyu munsi ariko umunsi wayo ari ejo, noneho ejo namwe mukajya kuyikora tukazifatanya. Ngayo nguko rero bana buhoraho, nicyo nashaka kubabwira. Mu kanya isaa 7:56 mubyuke mwitegereze pleine lune nziza cyane yo muri uyu mwaka. Uhoraho abarinde.